twatuye imyaka myinshi turabubatse ariko n'ubwa mbere ibi bintu bibaye kandi byose byatewe n'iki kibuga barimo guhingagura bisa naho amiyoboro y'amazi ya kera bayitsibije ibyondo byose bitaka byose n'amazi byuzuye hepfo amaze kugwa amazu nk'icumi kugeza ku wundi muhanda none abangaba icyo bagomba gukora barimo gucukura bagomba gushakira bagomba kwibaza bati se imvura nigo bizagenda gute ntabwo nabyo bakoze ndi mu murenge wa Nyarugunga mu karere ka Kicukiro mu mujyi wa Kigali aho imvura yaguye ku gica munsi cyo kuri wa kabiri tariki 27 amazi yaturutse mu kibuga cy'indege harimo gukorwa yangije ibitari bike ngo dore ko amazi yaturutse mu kibuga cy'indege yazanye umuvuduko udasanzwe agasenya ibipangu akinjira mu mazu amazamwe agasenyuka ndetse n'ibindi bikorwa bitandukanye bikononekara bamwe mu baturage baganiriye na BTN TV bavuga ko abarimo gukora ibijyanye n'ikibuga cy'indege basibye inzira z'amazi bagasaba ko bakagombye kuryozwa ibyononekaye twatuye imyaka myinshi turabubatse ariko n'ubwa mbere ibi bintu bibaye kandi byose byatewe n'iki kibuga barimo guhingagura bisa naho amiyoboro y'amazi ya kera bayitsibije ibyondo byose bitaka byose n'amazi byuzuye hepfo amaze kugwa amazu nk'icumi kugeza ku wundi muhanda none abangaba icyo bagomba gukora barimo gucukura bagomba gushakira bagomba kwibaza bati se imvura nigo bizagenda gute ntabwo nabyo bakoze ubona hakorwa iki cyangwa se ubwo ni kidakozwe ubundi bari bavuze ngo iki cyuma ni cyiza kiri ngo kiraza gucukura ngo kiyayobore ariko hano amazi yabaye menshi nta nubwo akigiyemo ni mufite impungenge ko hatageze igikorwa imvura ikongera kugwa mu buryo hari n'abari batakoze ahubwo imvura nibwo igitangira iyi ni imvura ya kabiri ejo izagwa tuzongera dusubire ariko rero tugomba kwihaniza abantu ba rake nibo bateje iki kibazo nibo rake Rwanda Airport Authority kuko nibo barimo gukoresha kino kibuga bagombye kuba barize umushinga neza kuri ubu murasaba iki turasaba rake kwiza ikaturebera ibyangijwe ikabyishyura nta bindi kandi bagakumira aya mazi yabo urumva urakoze cyane urasanzwe sawa buti abarimo gukora ku kibuga cy'indege bakagombye kuzoza ibyononekaye murahera kuki kuvuga ngo ni ukubera amazi nimba aturutse ruguru mu kibuga akamanuka agasenyera abaturage ubwo sinzi ukundi babigenza hangiritse bingana iki maze pfingi yahirimye imodoka zangiritse ibintu byose ni ukuvuga ngo byangiritse ibipangu amazu ibintu byose urabona hatagize igikorwa bamwe baravuga bati amazi ntashakirwa inzira ati kuko atashakiwe inzira imvura ikongera ikagwa hari n'abahari buhatakariza ubuzima ubwo izi nzu kujya kuziryamamo mureba n'ibyazibayeho biraza koroha cyangwa iyi miryango icumbikishiriza ni ukuvuga ngo abantu bararara hanze naho bafite bari burare kuko inzu zahirimye ntabwo babona ahantu zigera zuzuyemo amazi kandi namwe muhageze mwabibona n'ibintu mwabibona namwe kandi biragaragara namwe murabyibonera gusa nanone nanjye icyo mvuga ntabwo imvura yagiye kugwa ngibateguze gusa ikintu cyo bakora ni ukureba ukuntu basana bagafasha abagize ikibazo bakaba bareba ukuntu babafashira ijoro cyane indi minsi ntabwo imvura yagiye kugwa ngo igire ikintu iba yabateguza nyine nabo ntabwo ari bo ntabwo wabarenganya nawe ni uko murakoze musaza mwihangane njye nitwa Burasa Emmanuel Japitisi mu mahoro mu mudugudu w'amahoro muri nonko mu Nyarugunga
ibintu byose mbege bampuruje igisiyo none rindi nsanze inzu zuzagiye ibipangu byose byagiye none nta kintu nshobora gukora kindi du special ariko byose probleme zaturutse hano mu kibuga EDL nandi kumwe n'abantu ba bakorana mu kibuga twari twicaranye mbega turi ahantu twicaye baramamagara mu rugo ngo hari ikibazo mbega kibaye ngiye nsanga biri bizarre mbega biri bizarre kabisa kukurebye byasenyeye iwanje bisenyera mbega byahereye ruguru iwanje byahereye hano byahereye hano voilà byahereye kwa muto kwa musongati biramanuka bigira epfo nukuvuga ngo ni ibintu bakoze bitari normal kuva mbere nge nyuye hano iya 20 ans nge nyuye hanga nta bintu byigeze bibaho ntabwo turasaba ingurane y'ibyo byari amazone ni mukubaka amashyashya n'amazane yamaze kuntwara 60 miliyo yose mbega yamaze kwinjira mu mazi nkuba ngo ntabwo nta garanti afite urumva nukuvuga ngo aya mazu ntabwo nshobora kongera kuyasana nayasanira he kandi byahereye muri fondasiyo nukuvuga ngo ibintu by'izina ryanjye byangiritse poromoma ntabwo ndamenya ngo ni angahe byangiritse byo mu nzu byangiritse byo byari mu nzu yindi ntabwo ndamenya ngo ni bingahe ariko ayo mazu mashyashya yari afite agaciro ya 60 miliyo urumva ariko ibindi byari birimo iyo yindi inzu yandi ntuyemo ntabwo namenya ngo ni bingahe ngo name ngo nangahe nshobora kwishyuza ubu se murarara hehe mu gihe kubaho mu me ndajya muri hotel mfite udafite ubushobozi ibyo ntabwo genda reba gihe ibyanjye gihe ntabwo ndebe iby'abandi ariko poromoma njyewe ngiye gushaka aho njya kuba nakodesha na njya muri hoteli jezi papuro mama ntabwo ugenda wamenya icyo ndi bukore kugeza uno mwanya ariko ikibazo ni ukuvuga ngo ugiye bagomba kuramburusa igihe byangiritse ikibazo no gutega amazi yabo mbega ntibizongere kuba kuko njyewe ntabwo nubatse ntegeranye ko ntabwo nacuruzaga amazu yanjye cyangwa nacuruzaga ibyanjye igihe cyo nateganyaga ntacyo nteganya poromoma icyo nteganya ni ukuvuga ngo njyewe banyishyure ibyanjye byangiritse gusa urakoze nawe kandi muvandimwe kugira ngo tubwire ku ruhande rwanyu ubu nyuma y'ibibaye ibyangiritse byo ntimuramenya agaciro kabyo urabona hakorwa iki kugira ngo mubone ituze urabona hakorwa iki kugira ngo bwo hatagira n'andi mazi aza akaba hari n'ibindi yakononeka icyakorwa ni uko abari bo bakora mu kibuga cy'indege babanza gushaka uburyo ki bafata amazi yabo kugira ngo ataza kongeza kugira ibyo yangiza nyuma yaho kuko imvura ko ntabwo imvura na nijoro ishobora kurwa no mu kanya yakongera ikagwa babwire ubuyobozi bw'ikibuga babwire n'abari bo bakoreramo babanze bashaka imyobo ifata amazi mbere na mbere kuko urabona ko amazi ni ikintu gikomeye kandi arica ntabwo akiza ubu none ababa baryamye mu cyumba nijoro baryamye urumva ntibashaka kuryama nta kintu ni byinshi cyane ntabwo umuntu yamenya ibyangiritse ibyo ni byinshi namwe mwabyibone imodoka ziri hariya zangiritse imwe yanze no kwaka kandi hari imodoka nshya itaramara n'umwaka n'amezi angahe indi yo wenda ubu tugiye gushaka breakdown ziterura ko ntabwo nta hantu zabona zica kuko imvura igarutse nanone yazitwara zose icyarimwe inzu yo mu mwayibonye muri saloni ko mutagezemo nabwo yangiritse ibintu byose byamenaguritse ni igihombo gikomeye cyane ibintu mwumva byaryozwa uwo bireba nabo barabibona nabo babibonye abayobozi baciye ahangaha ntabwo wavuga ngo ni uyu runaka uzaba ibibazo kugeza kuri ubu umubare w'ibyangijwe n'umuvu w'aya mazi waturukaga harimo kwagurirwa ikibuga cy'indege ntabwo wari wamenyekana nubwo ngo ntawe wigeze ahatakariza ubuzima ubwo twageraga aho aya mazi yaturukaga amanuka epfo mu baturage twahasanze imodoka ya kateripirari yari irimo kwifashishwa kugira ngo ikure icyondo mu muhanda umuhanda ube nyabagendwa
mu gihe abaturage bo bari bagikomeje igikorwa cyo kujandura ibyabo bitari byajyanywe n'umuvu. Kugeza kuri ubu minisiteri ifite ibikorwa by'ubutabazi mu nshingano ntabwo yari yatangaza umubare w'ibyaba byononwe n'imvura yaguye ku gica munsi cyo kuri uyu wa kabiri, mu gihe bikigaragara ko ikirere gifite imvura itari nkeye. Aba baturage batuye muri uyu murenge wa Nyarugunga bahuye n'iki kibazo, basaba ko leta yakagombye kugira ikibafasha ngo kubera ko abadafite amikoro bakabaye bacumbikirwa na leta. Nuvuga ngo ye icyo nifuzaga nuko badushakira mbega aho tuba kugeza igihe bazarangiza ikibazo cyacu, kuko badusenyeye byadusenyeye kandi twasenyewe n'ikibuga. Ntabwo ari ikibazo cyavuye ahandi cyose kugeza no mwanya gye cyifuzo cyanjye bega icyo nifuzaga nuko badushakira hantu tuba, kuko inzu zasenyutse n'ibikoresho byo mu rugo byose nta na kimwe byadusigaranye. Turasaba raka kwiza ikaturebera ibyangijwe ikabyishyura nta bindi, kandi bagakumira aya mazi ya BTN TV mu murenge wa Nyarugunga mu karere ka Kicukiro mu mujyi wa Kigali. Ndindahiro Valence Papi.